Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si nabashuhuje bene data mu izina rya Yesu abadukurikira kuri Kwizera Yesu TV Imana ibahe imigisha Imana ibahe amahoro Imana ibarinde turabakunda tugize umugisha wo kumva ijambo ry'Imana mbyita umugisha ukomeye kuko ijambo ry'Imana nza agaciro karyo ijambo ry'Imana nasobanukiye imbaraga rigira mu buzima bwacu ubwo rero turabanyamugisha kubwo kugira amahirwe nk'ayo kuryumva kubwo kugira amahirwe nk'ayo kubona umwanya wo kurisangira na bene data n'umugisha ukomeye kuko gufata umwanya wo kumva ijambo ry'Imana gufata umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana gufata umwanya wo kurisoma bitugirira umumaro inyungu ni izacu kuko dukeneye Imana mu minsi nk'iyi dukeneye Imana mu bihe nk'ibi dukeneye Imana kubera ko iminsi duhagazemo ntabwo ari myiza nk'uko mubibona nk'uko amaso abaha nk'uko amatwi mubyumva ibihe turimo ntabwo byoroshye Pawulo yarabivuze ko mu minsi y'imperuka hazaba ibintu bishya ariko hamwe n'ibyo byose ijambo ry'Imana riradufasha ijambo ry'Imana ridufasha kuko ijambo ry'Imana riba inkomezi ijambo ry'Imana ritwereka ko nubwo twaca mu bikomeye ariko Imana iri kumwe natwe ijambo ry'Imana riradukomeza rikatwereka ko tutari twenyine rikatwereka ko urugamba atari urwacu ko hari uturwanirira bityo tukaba amahoro ubuzima bugakomeza nshimye Imana rero kuri uyu mwanya mwiza iduhaye kuganira ku ijambo ry'Imana mbere yo gusoma icyo Imana yashyize ku mutima reka tubanze dusenge Imana turagushimye kukugira neza buri Imana ikomeye Imana idukunda urukundo rwinshi Imana itwitaho Imana iturinda Imana tugushimye umwanya mwiza utugejejemo kumva ijambo ryawe ni umwanya dukunda n'umwanya tukuba ni umwanya ukomeye kubera ko ijambo ryawe turarikeneye mu gihe nk'iki mu minsi nk'iyi duhagazemo dukeneye ijambo ryawe kuko riraduhemura rikadukomeza rikadufasha urakoze rero kubw'aya mahirwe uduhaye reka bene data bazaryumva bazahabwa umugisha kandi bazunguke byinshi kandi ni ukuri tubashe gukomera muri iyi nzira urakoze gitari gisungwa n'amahanga reka icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose mbisabye mu izina rya Yesu amen ijambo ry'Imana nahawe rero turarisoma muri Daniyeli ibice bitatu turahera ku ngoma 28 tugeze ku wa 30 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo umwami ahimbaza Imana y'abasaduraka Nebukadinezari aravuga ati Imana y'abasaduraka na Meshake na Abedenego ishimwe niyo yohereje marayika wayo ikiza abagaragu bayo bayiringira kuko bigurukije ijambo ry'umwami bagahara amagara yabo kugira ngo batagira indi mana yose bakorera cyangwa basenga itari imana yabo niyo cyatumye nca iteka kugira ngo umuntu wese wo mu moko yose indimi zitari zimwe uzavuga nabi imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego azatemagurwe kandi urugo rwe ruzahindurwe nk'icyavu kuko ari nta yindi mana ibasha gukiza bene aka kageni ibyo bishize umwami yogeza Saduraka na Meshake na Abedenego mu gihugu cy'i Babuloni amen iri ni ijambo twari dusanzwe tuzi ariko mu by'ukuri riba rigarutse kubera impamvu kubera ko ijambo ry'Imana rihora ririshya ijambo ry'Imana ni ibyo kurya by'ubugingo ni ukuvuga ngo rihora rizana nyine izindi ntungabugingo ubugingo bwacu bukeneye intungabugingo nyine kugira ngo ubugingo bukomeze kumera neza dukomeze kugira ubusabane n'Imana dukeneye ijambo ry'Imana
ari rijya rinagaruka wararyumvise cyangwa usangurize igihe uryakira neza ko nibyo kurya nyine biraje kandi uragomba kubirya. Imana idufashe cyane. Saduraka, Meshake na Bedenego. Aba nibo bavuzweho bari Babuloni baranyazwe ariko nubwo bari baranyazwe ntabwo bigeze bareka Imana. Baranyazwe bari bari guca mu bikomeye birumvikana ko wenda bakoreshwaga n'imirimo y'uburetwa umva bari mu gihugu kitari kibaba ariko mu mutima wabo harimo intego ivuga ngo ntabwo tuzareka Imana yacu, ntabwo tuzayihemukira, ntabwo tuzasenga ibigirwamana by'i Babuloni, oya ntabwo tuzabigenderamo, ntabwo tuzabyikubita imbere, ntituzabipfukamira, ntabwo tuzabikorera, ntabwo tuzabitambira ibitambo, oya dufite Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isiraheli, iyo niyo tuzanambaho, niyo tuzakorera, iyo niyo dufite mu mitima yacu, nta kindi nuko bari bameze bari baramaramaje. Muri kwa kumaramaza kwabo rero Imana ikanabakunda, ikabaha igikundiro, ikabaha ubwiza, ikabaha ubwenge, ikabaha ubuhanga, bagatoneshwa. Ariko batoneshwa nyine bagenzi babo bandi ntibabyishimire, ntibabikunde, bagahora babariga babagambanira, urazi ko barize Danyeli ngo yanze kugira kupfukamira nyine ikigirwamana kandi kuko yarabyanze, ajugunywa mu rwobo rw'intare ntizamurya. Aba nabo rero baravuze ati ko byamera kose ntabwo turi ngubarare imbere y'ikigirwamana, oya kubera ko dufite Imana imwe twemera, twubaha, dukunda, yakoreye ibimenyetso n'ibitangaza imbere yacu, ni Imana tuzi neza ko ikomeye, ko iri hejuru ya byose, ko ishoboye, nta kinanira. Ibyo twarabisobanukiye ko nta kinanira. Nta mpamvu rero yo kwiyanduza, nta mpamvu yo gupfukamira ibigirwamana, oya turabishakaho iki? Imana ntacyo twayiburanye. Bene data, Imana dukorera, Imana dusenga, nta kintu twayiburanye. Nta mpamvu rero yo guca hirya cyangwa guca ku ruhande, nta mpamvu yo gushakira ibindi. Ni Imana ihagije, ni Imana ishoboye, natwe tumere nk'aba banyagano bari Babuloni, tuvuge ngo Imana yacu irashoboye. Imana yacu irashoboye, Imana yacu irihagije, ntacyo twayiburanye, nta nicyo tuzayiburana, niyo mpamvu nta bindi rero byadutesha umwanya, oya Imana irihagije. Imana ishimwe. Babihagararamo neza, banga kubara imbere y'ibigirwamana, babashyira mu itanura ry'umuriro, ariko Mana yanjye, babashyira mu itanura ry'umuriro, barenyegeza. Ya Mana biringiye rero, ya Mana bahamije, ya Mana bahagazeho, ya Mana bamaramaje, bakavuga bati niyo yonyine. Babanaze mu itanura ry'umuriro ntibashya, hashya babanazemo, igitangaza. Bo rwose bagezemo bahuramo na Yesu atambagiranamo nabo, wa muriro si bwo yawuhinduye nk'akayaga akabahuha neza, kuko ngo nta n'umusatsi wo ku mutwe wahiye, barumirwa. Umwami Nebukadereza yarumirwa, baratangaza ko twatayemo batatu tukaba turimo kubonamo n'uwa kane. Yesu abahari, mwene data humura, ibyo ucamo, ibyo bagutamo, ibigeragezo, humura, Yesu muri kumwe. Imana ishimwe, Imana irabarinda. Mwami abibonye ngo aciteka, ariko hanaratangaye aciteka. Nawe arahamya, hari igihe n'abatemera Imana bazajya bayihamya babonye imirimo yayo. Bene data, reka twubahe Imana by'ukuri, nayo ikora imirimo n'ibitangaza kugira ngo n'abatayubaha babibone nabo bayihamye. Umwami Nebukadinezari yarayihamije, aha niho twasomye, arayihamya aba ngo niyo yohereje marayika wayo ikiza abagaragu bayo bayiringiye, kuko bigurukije ijambo ry'umwami bahara amagara yabo kugira ngo batagira indi mana yose bakorera cyangwa basenga atari Imana yabo. Narabihamije, Imana idufashe cyane. Ngo niyo cyatumye nciteka, uwo ni umwami Nebukadinezari wari wabanyaze yabajyanye i Babuloni, niwe uri kuvuga, aravuga ngo nicyo cyatumye nciteka kugira ngo umuntu wese mu moko yose n'indi zitari zimwe uzavuga nabi Imana ya Saduraka na Meshake na Bedenego azatemagurwe, kandi urugo rwe ruzahindurwe nk'icyavu, kuko ari nta yindi mana ibasha gukiza bene aka kageni. Aciteka aravuga ati mu ndimi zose mahanga yose umuntu uzavuga nabi, ntamubwi n'Imana nayo afite ibibazo. Abantu bavuga abakozi b'Imana nabi bafite ibibazo. Urabona aha ngaha umwami yaciteka avuga ati umuntu uzavuga Imana nabi yaba abasore uko ari batatu uwazatemagukwe urugo rwe ruhinduke icyavu.
kubera ko nta yindi mana nayo nayo nayizabaho ibasha gukiza bene aka kagene abaciteka ahana natinye cyane ndavuga nti bungu wabona hari abantu bari mu ngaruka ziri jambo uyu muntu yavuze ngo zabo zikaba ibyavu ibintu bikazamba bikazambagatana kubera ko bari kuvuga uwiteka imana nabi si ikibazo Imana idufashe cyane umuntu uzavuga imana nabi azatemagurwe birakomeye birakomeye aciteka ni ukuri aciteka nta nteye ubwoba ahantu umwami ufite igihugu kizuye ibigirwamana umwami utemeraga imana umwami wabanyaze wabarwanyije akabatsinda akabanyaga ariko ahamije ko imana yabo ariyo yo gusengwa ariyo yo kwiringirwa ariyo yo gupfukamirwa ariyo yo gukorerwa kubera ko ngo nta yindi mu byo atunze byose mu bigirwamana byose atunze nta yindi mana yabo gikora gutyo nayo kandi koko ntayo aciteka icyaduha abantu bakumva aho hantu niba uwo yaraciteka rimeze rityo imana ya isirayeli imana ya isirayeli niyo yonyine yo kubaho kubera ko tubonye turenzeho irenze ku bigirwamana byacu irenze ku byo twiringira byose irenze ku bubasha bwacu iturenzeho iyo mana umuntu uzayivuga nabi afite ibibazo kandi n'uyu munsi umuntu uvuga imana nabi n'akazi ke imana idufashe Imana ikomeye Imana iteye ubwoba nuko ngibyo bishize umwami yogeza Saduraka na Meshake na Abedenego mu gihugu cy'i Babuloni barogera kubera ko bahagaze mu mwanya bagomba guhagararamo Imana idufashe bene data duhagarare mu mwanya wo guhamya Imana duhagarare mu mwanya wo kutayibangikanya duhagarare mu mwanya wo kwivuga neza duhagarare mu mwanya cyane cyane wo kumaramaza no kuyikomeraho no kudateshuka ku mabwiriza ya Imana ibaho umugisha rero iri jambo narikunze cyane kuko n'umwami utaremeraga Imana yageze aho arayihamya reka duhagarare neza mu mana Imana nayo tuyisabe ikora ibitangaza ikora ibikomeye kugira ngo n'abatayemera bayemereye duhagarare muri uwo mwuka gusaba Imana gukora ibitangaza kugira ngo n'abatayemera bayemere irabishoboye bene data duhagarare muri uwo mwanya wo gusaba Imana gukora ibitangaza bibonekera amaso ya benshi kugira ngo n'abatayemera bayemere Nebukadinezari yarayihamije atayemeraga ashiteka ngo abantu uzayivuga nabi wese azahure n'ingorane Imana ibaho umugisha rero Imana irakomeye tuyikomezeho tuyiringire ni Imana ikora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira Imana irahambaye reka dusenge Imana turagushimye kuko ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye kandi uko wari uri icyo gihe n'uyu munsi ni kuri ubasha gukora ibitangaza n'abatakwemera bakakwemera abantu bakabona ko uri Imana iteye ubwoba uri Imana yo kwiringirwa Imana yo gukorerwa hirya yawe nta yindi mana oya ntawe muhanyi urakomeye uwiteka nyiringabo hejuru ya byose urakomeye isi yose ibimenye amahanga yose abimenye mana kandi ukomeze gukora ibidasanzwe ukomeze gukora ibikomeye kugira ngo n'abatakwizera bakwizere kugira ngo n'abatakwiringira wowe n'imbaraga zawe bahamye ko uri Imana isumba byose urakoze mana yacu ngaho ukora ibitangaza ku isi hose abakwiringira bakubone n'abatakwiringira nababibone ko hirya yawe nta yindi imana ibasha gukora nk'uko ukora urakoze no kuzakora ibintu byose byo kuri imana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera Abaroni byaha akatwuzuza nasi